Sunt marginatari.
Hano mu Rwanda APR niyo kipe haba mu kiciro cya kabije no mu cyambere yoroshye arinde bivuga cami ni umutoza natwe turareba utangiye abanyamakuru akubuze cyane akubuga ati Kiyovu Sports yewe ngo nani kiramo mu kiciro cya kabire yatse ufunge yuza ko aravuga ngo aba bana bo muri Jeunesse yaba ari ya APR niburo para abana muri Jeunesse yavuga ati yaba ari yo APR Kasa, nu am văzut. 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 Kasa, nu
ubundi umusifuzi musifuzi aba yakoze ibyatumye nabashebuje ntago wajya kumutera amabuye rero urumva wikikura irangi uracyafata zizi wikikura irangi uracyafata ubundi abaguye hapa n'abandi bro oya wowe niba uzi iby'umupira ikipe isohotse urabona uko yagenda kandi ikipe yasohotse Nu, Nu se va vedea la geam. Baga sigur, unde mu cotăm din toa, mu monamba. Ma sunt, puteți. Abedi, abedi, nu mu vii. Acum tot ce am ales la mani. Ce o fi arcea, bro? Ce o fi arcea? Acum ne vedem, mergem, apere, n-am găsit, ora, gibe, meza. Acum ne vedem, mergem, isi o sivire. Ca e cum? Nu e bani, nu e ce n-a ce. Eu n-am găsit, eu n-am găsit, chita e la ce. Babanje basora n'abafana bari barimo ibintu bahamwe. Kano baranje bafata ingoma zabo bazishyira baza kutumenasa. Ingoma z'abana. Ingoma zabo z'abafana bape. Bari abantu babasoye bose. Babasoye bose. Buriya niyo mpamvu barishye. Sare byahuye na Pere arayikata. Sare bapaga pfuye. Yahuye na Pere duje. Na we rero nibyo bimuha amanota. Ariko njyewe njyewe nagendeye muri noze nemeye bari abakinnyi ba Etoile babiri
Joi fitu bwo bushobozi kandi abo bakinyi bose ba bagemurwa na APR. Why not kuki APR none bwo bushobozi tutayibuka APR nana kuno wawe. Cyangwa wenda n'ukubera ko sibyo n'ukubera ko iyo APR ari iri muri game imbere. Sibyo reba umwana none tukareba tukavuga ati bya bintu bya APR ndio wenda bishobora kuba umwana wari yagahaga. Wemera ko muri CAF cyo kirogo kiriyo. Ko shapino rwandi tangira ari kipe 56. Aperi atanatu none se marine kugira turu none marine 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 kuki tajya muri ya makipe ahangaye kano marine urajore mu myaka n'icyo kafumira yiga bo ni akipe gemberwa kugira ni akipe yendera yatuve mu kugi ve mu kugi ibanza iba iba yari je kugira marine ifite abana imaranye imyaka 4 marine iba yari oya ari ku myaka 4 we vuga ngo ku myaka 4 nyine marine ni bo bapeti bavamo nta myaka 4 ntubivu Marine nibo bapeti bahite basahurwa kugira ngo byemere nakubwira abapeti batandatu bavuye bafite muri APR bajya muri Rasporo bajya muri za Kigali bose bashoboye nase nyine kuko umwango bamara nyine aho bashoboye bari abapeti
reka njye hano nje nabyumva nakanariza mu gakeke njye yuko nabyumva ni baba peti baza bakaba hacyakizera ko ati peti icyo duke icyo tubashakaho twariwe mu rwashye atagupfana we umise njye ngavuga ni wende ni baba peti uhereza ikizere rwate mwebwe ikintu mbashizemo cyakizere mwebwe mu kintu cyo mukeneye uko muzigomba kujya hari iki iyo narize rata njye nicyo kintu njye numva na marine bari hari Pescuri cu amaga. Nu se va crema, se va crema. Ma ziceți, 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 Kavuye mu ntara ajya muri marine. Ura ni kapiteni wabo ukanavaro wo kuri gatatu. Kavuye mu ntara amaze mu imyaka ino. Marine twese atwe. Marine ni wamenye ibyo ifite ibanga. Kenya ni kuvuga ngo amakipe ngo ibiki n'ibiki. Ahubwo marine ifite ibanga. Gano katubyemere itanze ya izatandatu. Za kipe zitatanga tandatu. Zozo ziri heko zikuhangayika. Hero ngo yazanye guri. Aya tandatu yo yo kuta yatangwa ukiri kuhangayika. Ni Wa mugabo wa gutya we nayo to nibo banyaho bazari kugishikira kwa. Ndo muskoranye na manuti tatu. Bariyo baramushaka reba no Allah subishira reba wallahi na subishira parukura dosporo ni amushobora bura reba na subishira tujye tunareba nanone rere mu kintu rere ndamuzanira na faruku mi yababiri tunyine tujye tunamenya nabantu tujye tuye tukaje tupfa kugira ngo bite okay urabona resporo ya moto navuze mvuga ko mukari gomba gutsinda reyo reka ngo mu bisake ngereye niyo